Narangiza agenda ari muzima mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana zibohora.